Allo. Nyine uwa gikosi yabaye umunyamugi none se umututsi iyo ngiyo kiradiha ngo uje kureba gikosi Kigali utazi niya ubwo nyine ugomeza uyandika hano mu barabara mbese ubwo waroze iyi ni Kigali uraje uyibone genda nta nubwo nkwishyura. Gikosi, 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 Gikosi. Kibaju, kibaju, kibaju mwumbati. Chérie, meze bite se? Aha, shawe ntabwo. Ase ko mbona utishimye bimeze bite? Kwishima se? Kwishima. Chérie, mba ngira ngo wishime useke. Ntabwo uzi ko byongera mu minsi yo kuba. Sha mani we. Umuntu aba yasetse yararangije. Amenyo rwose mfasi. Chérie, nanjye iyo njanga nkasanga utishimye. Gikosi, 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 Gikosi. Gikosi, ngwino hano. Ibyo nagutumye biri he? Boka nawe. Ibyo nagutumye biri he? Reka nawe. Reka nawe ni igisubizo wamase. Amafaranga bayanyaze. Amafaranga bayanyaze. Ko nta n'isoni mfite. Murangitwanyiraho gutyo nk'ibisi yuzuye. Ndanashonje rega buriya. Ndanashonje mfite inzara byatara ariko nayo ngukumbuye chérie. Ariko ubwo nta nubwo ufite ubushake bwo kumbaza icyakubayeho ufite inzara. Chérie nzi icyakubayeho ngaho mbwira. Mana abasheri bo muri iyi minsi mana we. Chérie ntukavuge utyo ariko. Urabizi ko ndakwemera sibyo? Ndi no muri uyu mudugudu wose barabizi ko ngewe nkwemera byatara. Byashanse ngewe. Ngewe byashanse. Ni chance gusa kubona umwana mwiza nkawe. Chérie mba nshaka ngo useke. Nshaka guseka byararangiye ariko gusa igihe umuntu aba yasekeye mva amenyo rwose aba yaranduye. Ese kugira ngo ndi. Sha umuntu arira nyine afite ikimuriza. Mbese hari n'iki chérie? Ndabona hari n'imineke. Chérie rega buriya. Ngenda shaka aka kabotike kuzakuzuza nkazana amafaranga nkakuzana agapakira. Urakuzuza se kandi bari kugasahura. Chérie ntabwo ujya kurangura hariya kwa mudugudu. None ndashaka ko noneho we bazajya baza kurangura iwawe. None se urarangura kandi bari kubimara. Kandi se babimara. Ngira ngo uzi ibyambaye hari ku wundi chérie. Urabizi? Hafi ntabyo nzi. Urashaka kubimenya se? Umuntu yaje hano, umuntu w'umugabo arangije araza afata ibintu, arangije gufata ibintu arambwira ngo hari umugabo ngo bahuye, ngo aramubwira ngo naze ngo afate ibintu hano, ngo yamuhaye amafaranga. Ubwo urumva ibyo bintu cyangwa ni wowe? Wowe? Ngeze ko nihaye nge nabura kwizi. Ubuse ko nizanye. Nge najya gutuma abantu. Yabijyanye umva nyine nahuye umunsi n'abatubuzi. Niyo mpamvu ubonana nameze gutya. Maze kuba kadage reka bajye bagutubura. Nuko uvuze ngiye maze kuba kadage. None se ubwo nakubwira ngo iki? Urakoze nyine. Shena. Ese ko mbona uhengereza urashaka? Oya ndashonje ngomba kurya. Urashonje nakubwiye ko natetse none se urarya iki? Urarya iki? Oya nanarya na capati. Urarya na capati? Ski. Nakoje ibyo nagutumye biri. Ntabwo uri kunyumva se? Icara. Icara hano. Nibyo kuncaho nkaho wagira ngo ntabwo uri kundeba ibyo ndabiranga. Tukuvane ku muhanda, tukuzane, tukondore, tukugaburire, tukuvuze, tukugire mwiza, umaze kubyibuha wabaye ikibora. None umaze kubyimba gikora. Washatse neza wanyitura usanga no kunyarukanisha n'umugabo gikora. Nuba kuko ntabwo wari uhari, ariko uje kurusenyagura. Gikona gyamubwiye ngo amakosa yawe amaze kuyaranga. Sigaho mabuja, sigaho ibyo wambwiye byose numvishe. Ari nge nawe ninde ufite amakuru? Gikona ndakubwiye ngo amakosa yawe amaze kuyarambika. Oya ndakubaza ari nge nawe ninde ufite amakosa? Ni wowe ni wowe munyamakosa. Ufite amakosa aruta y'ingurube. Ubundi reka manze nkubaze. Umugore muzima ufite umugabo arifata akagenda akazana abandi bagabo ukagenda ukamuca inyuma. Gikona ntusembuye. Agenda Gikona ntusembuye. Idashyushye ariko ndapfa kuyirya. Nakundi nyine ese ko natetse umva niriwe nataye umutwe rwose ihangane sheri wanjye ihangane nukuri. Ahubwo bon appétit. Ego mana sundi ubwo uvuye. Mvuye abajyango none umuzungu nkorana nawe sibyo yaje kumbwira ibiturukiya nazi byajya nitonda ngo tamamu pesa beke ala muna kudum avuga ibintu byinshi cyane nitonda ndavuga ati reka reka. None sheri wacu wako waje witonze kuba uri kurya kwa sheri aho undi umenya ko ndi sheri wawe. Ariko reka ndamubwire njyewe ninde njyewe uri sheri wanjye ngomba kukwisanzura njye nkwishamo. None se reba ukuntu uri kurya basi se wacishe bugufi. Reka nkwibarize njya mu bagore nkuhise ko nagiyemo. None se wagiyemo nyine nicyo ni urugero nguhaye niyo mpamvu ngomba kukwisanzuraho nkajya mbona nakubwira ati sheri Sha sheri nyine nakunda. Reka nawe ufite inzara nubwo wicuruje. Oya. Nkuko nataye umutwe basi cyakoze utumye nishima. Niyo mpamvu mubwira ati ndi byose. Bigosha. Bese sheri wanjye akazi kagenze gute uyu munsi? Kagenze neza nyine narishonje byatari gusa. Nyine ihangane kuba natetse ni ukuri mbabarira ni ukuri. Sibyo sheri sibyo. Urabizi ndagukunda. Sibyo. Sibyo. No mu mudugudu wose barabizi. Reka mba nateguye. Nakundi nyine. Nayo dutegura utugambo twiza uzajya umbwira. Ariko sheri subizi se ndayahura nawe ubwo umva sinzi uyu munsi nyine uriya mugabo mazi uriya mugabo umva. Uriya mugabo yatumye njya muri mudu utamenya ukuntu iteye. Ese sheri ubwo uri kureba he? Reka buriya reka mbanze nkundire imboga. Nako. Wa mukobwa umurebeye iki? Ese sheri uriya mukobwa namureba akurusha ikibuno ikibuno ufite reba itakufite. Oya genda icyo umurebye. Oya nta turi ariko njye mbavuga ibintu. Watangiye teko pe. Ye sheri. Mfite ikibazo sibyo cyari kinzanye sheri. Nayo nyine 500. Ariko mbega uzanywe no kunyaka amafaranga ntabwo uzanywe no kurya. Oya byose babiri munsi ariko se sheri nta nubwo uba wishimye bakwibye ndaza ndagukimisha ndagusetsa nyine niyo. Ariko man none se sheri ntabwo mbwiye ko bamaze kundubira nacuruje ntabwo ngeze ncuruza ariko nawe uransonga mana yanjye. Umuntu arakubwiye ikibazo yahuye nacyo nawe ukaza umwaka amafaranga. Akweka mwereka sibyo nduze ko zakakuri ari mugana waba wayabonye se. Ese mwana we nabonye ubu ngubu reba ureba ijoro rirageze ubwo se ndacuruza yayo. Waba wayabonye mwana. Rero n'umukiriya araje. Sibyo jya kumwakira nyine ngende turishe. Nta kibazo nyine genda turabona nimugoroba. Bye. Bye. Oya sha nifitiye ibibazo. Yewe. Oya genda. Reka njye mba nateguye. Bitangaza kwifata mu kanya sibyo? Nta kibazo genda nusanga nabibonye. Nta kibazo sibyo? Uze kwibuka nyine uze kuza guteka utuntu tw'udufiriti. Ndabikora. Utuntu tw'utumayoneze dusange sibyo? Yego. Erega mba mfite akazi kenshi. Yego kazi keza. Komanda yanjye uriya mugabo kweri araza kunyaka amafaranga nta n'amafaranga mfite mana. Ziba ikizo kosi twumvikana. Umva se. Ndavuze ngo ntege amatwi nyumve neza. Uranyumva neza? Ngira nkubwire ngo wanandambiye agasuzuguro kangizika. Umenye ngo ntabwo uri umukozi wenyine muri ino si yatuma umpangayikisha ukampamagara ku mutima. Uranyumva neza? Ubu nyine ndavuze ngo ufate utwawe unsokere mu rugo. Ariko wikanze hano muri Kigali hose ari wowe ugira akazi ko. Nakubwiye abakozi ntibabuze. Abo kuntesha umutwe sinababura amahe. Navuze ngo vira hano mu nzu. Ako si ubundi makuru. Iminota 2 ni. Oya nanjye reka ziba. Navuze ngo urambaza iki se? No mubwira ngo ahangaha muri Kigali hose. Ceceka ndavuga ahangaha muri Kigali hose. Iwanjye wowe wakero. Nta kintu wazanye muri ino nzu. Ako kanje kwifatira ibyanjye. N'imyenda wambaye nayikwambura unteje. Ntunkware mu mutwe. Imyenda wazanye. Uzi nyine yari yarashaje. Waje umeze ute nk'imbeba yamushushwe. So nyuma nk'imbeba yamushushwe. Hato nakwambura. Ikosi nakuye umuryango. Ahangaha ho haba akazi wonyine ndekura se. Oh shit. Gira vuba uri kundambira. Gikosi, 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 gikosi. Ariko sendeka wanda yawe. Ntuzanange. Wakira yawe ukikinye mu. Wanda yawe ndeka.